Where is segonda tuvugana kwa abanyamakuru sinzasubira kwa Gatarina muri filime Gatarina ndi mu butumwa bugufi umbabarire n'uzaneza urusisi I'm telling you this bitewe n'impamvu ze ku giti cyafite impamvu nyinshi agenda ashushanya abantu ashaka kubereka ko barusha ubwenge azana noneho n'abanyamakuru bankoresha za interview nta n'igiceri cy'icumi yigezamo sinzi gutuka ariko asiya amafaranga yanyambuye imana izamufashe pe sinzi kwanduranya n'abantu ariko buriya busambo asiya fe yego ejo nangwa ejo bundi azafungwa kuko nkenera umwaka ungira mana mana we uzafashe mutoni asiya yeee yesu we mafaranga yanyambuye muri filime Gatarina yeee yesu kristo mana we heee Reka nangire ngusuza no suherere kuri uyu munsi mwiza cyane umunsi mwana iba yaremye ngo twishime tunezerwe aha ngaha rero muye na ba bantu n'ubundi bakina sinema nyarwanda babandi bamaze kuba abastar nimvuga Vidi Frank nimvuga Yaka umwe ni boss undi ni umukinnyi Vidi Frank umeze neza yego turakomeye meze urasa neza uno munsi kabisa ni fresh nibyo twahe turi muri shoot ngusanze kuri shoot ariko n'ubundi fresher ni kwa kundi ubabimereye nyine urabizi Yaka ni sawa fresh fresh tukavima ni ku frestana kabisa nagarutse mu mutumwa bugufi no ese utumwa bugufi yakaba rwara buvuyemo okay mabujasi arama magari ko arange aranyambura nyimye amafaranga yanjye aranyambura niyo mpamvu nigarutse mu mutumwa bugufi by Vidi Frank yego Paparazzi TV kabisa Rwanda filme ica yaka hari ibintu uvuze byo kukwambura ubundi asiya byagenze gute kugira ngo ngere usubire yuko nabonye bamwishimiye cyane kabiri ndi muri shoot naje jo ejo nani igiceri cy'icumi yamuhaye umaze iminsi ngawe ukinamo sito ntabwo ari byinshi gusa yaranyambuye umutoni asiya azakine Gatarina fresh nanjye nzakina mu butumwa bugufi nangwa njye n'ahandi yego so I have my right ufite uburenganzira bwanjye kabisa nshatse kumfuta rero cross by cross cannot accept ntabwo nzabyemera thank you Vidi reka twigendere Vidi hari ukuntu byagaragaye yaka avuga ko amasezerano afite ari muri Gatarina gusa afite atazongera kugaragara mu zindi sinema uretse Gatarina nyine kwa Asia avuga ko yarayamerewe nabi ibintu nk'ibyo ngibyo Vidi wabyakiriye gute wowe ntabyo yavuze mu byo yavuze byose yavuze ko yagiye gusaba imbabazi Asia n'amasezerano nta masezerano bari bafitanye ahubwo yaramamagaye ngo nze nyine gusa ahubwo yenda nk'icyo navuga urumva ko ari kubivuga nige dufitanye amasezerano ariko kandi kuba iyi saha yaka ashobora kuba yaba ari kumwe nanjye uyu munsi ku cyumweru nuko agomba kuba ahari nk'uko amasezerano dufitanye abivuga agomba kuba hari akaza gakina ubwo rero mu gihe yaba atabonetse nka ku cyumweru yaba ari indi mpamvu ariko itari ukuvuga ngo yavuye mu butumwa bugufi ntabwo ndanumva nibyo twavuze byose ntabwo twigeze avuga ko yavuye mu butumwa bugufi yavugaga ko yagiye gusaba imbabazi kugira ngo asubire kwa Asia hari ikiganiro ejo yakoze ari kumwe n'umuntu witwa Sabin ari kumwe na Asia ubwo yari ivugiye ati nta wundi muntu dufitanye amasezerano uretse umuntu witwa Asia wenyine abandi bose nta muntu dufitanye ikintu narabivuze ariko nari ndi kubeshya ndi kwa Vidi Frank tumwa bugufi where is segonda tuvugana kwa abanyamakuru sinzasubira kwa Gatarina muri filime Gatarina ndi mu butumwa bugufi umbabarire n'uzaneza urusisi I'm telling you this ubu se naguzongera kwifuza Asiara Asiye sinzongera no kumwegera bitewe n'impamvu ze ku giti cyafite impamvu nyinshi agenda ashushanya abantu ashaka kubereka ko barusha ubwenge yego yagushushanyije gute yaka kwa Vidi ndabivuze bivuze none izuba riva ku mugaragaro
nubone subiye kwasi nzaba ndimbwe ndagasukura mama ariko ejo bundi wamubwiye ko ngo naguha kukimara amafaranga ngo uzamwemerera azakire ntabwo ari ufite igituba wenyine yaka ariko ujye ushyiramo ntabwo bavuga gutyo jamais de tout ntabwo biba ari byiza yego yaka none se ubu ngubu ko wari ufite management ebyiri wari ugiye kugira Vidi Frank ugiye kugira na Asia wabonaga amafaranga atagiye kuba menshi yuko ndi kwa Vidi Frank guhera ya masegonda umunsi ku cyumweru nongera kumbona kwa si uzafata imbunda yaka ariko gukoresha imvugo iti nyandagazi stop murenge ikora kayisi Vidi Frank kagutukanya rumeze vuga genda gahoro gende utukane sibyo turi kuri interview kandi abantu bose bari Vidi Frank ubwo rero kutukana si sawa reka twigendere umugabo yarakaye cyane oya yakaniwe no yakamba mufite hano nago yaje yakarakoze cyane Vidi hari ibyo bintu akimara kubivuga ngiye nagize amakenga wowe nta makenga wigeze ugira akimara kuvuga uko iyo sinema ye nubundi agiye kujya muri Gatarina gusa naho undi muntu bafitanye amasezerano ibyo bintu yarabyivugiye nubwo atubwiye kabeshya ariko yarabyivugiye wowe wahise wumva umeze ute kandi ukimara kubyumva agewe ntabwo najyaga kugira amacenga kuri yaka umunsi tugomba gukina utaragera ngo mubure kandi koko yaka munsi wageze namubona ntabwo gi nigeze ntekereza ko yaka ntazamubona aje gukina filime kuko uko twavugaga byose nibyo yavugaga nabaganzi ko ku cyumweru agomba kuza gukina agomba kuza gakira yewe ubwange nabwiye ati urukundo ndambwiye ariko nubwo nagarutse muri Gatarina ariko ku cyumweru nzaje gukina kwa Vidi mu butumwa bugufi arenze arambwira ubwo zibeshye usubire none se ni ukina filime nyarwanda wenyine yaka warumaze gukina nk'uduce tungahe muri Gatarina nakinnye iminsi ibiri sinzi ngo n'uduce tungahe nakinnye iminsi ibiri guhera kwa kabiri uyu munsi ku cyumweru guhera kwa kabiri kwa gatatu no kwa gatanu ndi kumwe n'abafufu barabizi azana noneho n'abanyamakuru bankoresha za interiviyu nta n'igiceri cy'icumi yigezamo njye sinzi gutuka ariko Asia amafaranga yanyambuye Imana izamufashe pe sinzi kwanduranya n'abantu yaka hari ukuntu itangazamakuru wavuze ko ari ryo ryatumye uvuga nabi bosi wawe Asia nyine mwahoranye kera ko wabeshye itangazamakuru njye nigeze kukwibwira ngo umusabe imbabazi ko n'ubundi mwabanye neza namusabye imbabazi pe uzabaze mani boniwe twahuye imbere niwana muje nawe mani boy yaje kunyura igicumbi dukorana interview ya mbere noneho aza kuzana Asia Asia araza aramfata ariko mu by'ukuri tutagiye agoshya duratira ngo si uburyo n'ibumoso Asia ntabwo ari umwana mwiza mani ahora kuzana abanyamakuru na nazi bakankoresha interview nta n'igiceri koko yaka reka nkubaze urumva wakoze interview ejo bundi wari umaze iminsi nge kwa Asia ubayo ukora ejo bundi nageze kwa kabiri man bageze kwa kabiri naraye kwa Asia kwa kabiri kwa gatatu turashutinga kwa kane turashutinga muri Gatarina yego turakomeza azana abandi abanyamakuru na nanjye ngo niba ari ba chati niba ari ba chata isi iramaze ingiro yego none se yaka ubu urabona yanyambuye ariko burabusambo Asia yego ejo nangu ejo bundi azafungwa kuko ngenera umwaku ngewe kunyambura amafaranga y'iminsi ibiri buriya hari amafaranga angahe ugereranyije yaka yari kugwa nkangahe sinzi ngo interview na shooting interview byonyine barayama none akubiteho no kunyambura muri filime dejour ndi muri shoot Asia n'umwesukuru ariko yaramimukiye ntabwo nzamusebye nzamusengera Imana izamufashe abeho neza njyewe mbeho nabi njyewe yakambeho nabi
God bless you my friend. Vidi gatwikomereze ndabona yakaba yanduruka. Yo nta kibazo yakarahari. Eh none ubu yatangiye gukina nta kibazo ari gukina kabisa. Tumaze gukina. No ku cyumweru azagaruka gukina. Nta kibazo na kimwe yakafite cyo kuba je nta kibazo rega mfitanye na yaka. Yego. Nawe ngo yabikubwira. Kandi kindi cyakabiri yaka. Ntabwo ntabwo afunze nta migozi iriho imubuza gukina ahantu ashaka kuri jyewe agomba gukina ahashaka akaba freedom akakora ibyo yumva ashaka nkamubona ku cyumweru genda nge nubaha umunsi we twahanye kandi jyewe icyo nifuza cyane nuko uyu muhungu aho yakina hose aho yakina hose mba nifuza ko yabona amafaranga icyo yakoze cyose akabona amafaranga niyo mpamvu ntamuhambira sinshobora kumubwira ngo ntujyeyo yakase namubyaye no mu bandi bakinnyi dukinana ntawe nabyaye ushatse kujya gukina ahantu akamenyesha ndamureka akagenda gakina so nta mpamvu rero ibya ahuriramo na Asia bakagirana ibibazo ni ibyabo nyine ni kwa kundi ni kwa kundi umuntu ahura n'undi akajya agasanga ahisa ugasanga amukoresheje ibintu bitari byo ariko jyewe nta kibazo rwose vidika ko yagendaga avuga ko iminsi yamaze ataba kwa Asia yabayeho nabi cyane ndetse akajya no kumusaba imbabaza musaba ngo yigarukire ngarabona abayeho nabi meze abikomeye ubona byaraterwaga niki jyewe ndumva jyewe ndumva I'm telling you umva iyo bangubwire icyo nakubwiraga jyewe ndumva kuba yaravugaga biriya ashobora kuba yarabivugaga mbega mu buryo bwo kwidefanda ariko nawe abizi neza ntabwo yari yabayeho nabi gena mu munsi umwe tutakinnye ndwaye kandi nabwo amafaranga nk'uyu muhungu siyo yamutunga yamukiza niyo mpamvu ntamubwira ngo agumi wanje gusa n'undi mukinnyi sinambwira agumi wanje sibyo yaka singo uburenganzira bwawe bwo kujya gukina gushaka so rero jyewe ibintu simbikora nk'intambara musaza uyu mukenera ku cyumweru yagira ikibazo mfite amafaranga kambwira mfite iki kibazo nkamuha amafaranga amufasha nkanayamwoherereza ariko ibindi bimufunga abihari tumwe bugufi by Frank sinzava tumwe bugufi Gatarina bye bye na bafofo na bakesha bye ubuse yaka uburabona uzashobokana na Frank koko ubusaze yemera kuzana Frank babakobwa bose banwe uje ushaka bamataye uje ushaka kuzana aya mataye si kandi bari hano mu butumwa bugufi abaza bakobwa bari bafite amataye ubuse bazakwemera bakobwa bari mu butumwa bugufi bafite namataye adanje ubuse bazakwemera niba fofo afite ikibuno kinini mwereka abafite ibibuno binini hano oya ndavuga babandi bajyaga ugura yaka burya ukundira abakobwa ari giyuje batahana tujye tuvugisha ukuri ubu ndabakuriho sira ukunda abakobwa eh kabisa none se ubu yakareka nkubaze ubu Vidi Frank uzajya uba mutahaniraho kwa kundi wajya gutaha Vidi Frank nago ndariwe amafaranga yagiye kumusubiza ntabwo jyewe yakatubanye eh muhaya amafaranga ye muhaya amafaranga ye mfite uburenganzira bwo kujya gukora ibyo amafaranga yanjye nyitegera mfite aho ndara yakavusiga bo bahehe rero nyuma yuko dore wavuye kwa Gatarina kwa Asia wari wabonye etaje yakaba wari wabonye etaje uryohewe umunyamakuru ntunyinjire mu buzima zombo regura umustari yaka wa munyamakuru wari usiko ndibure na wowe yaka urumustar bye wose ubaye munzu urusonjya kuba muri etaje rya ruto udasubiye kureba si yaka ko arakaye cyane tumujinya wa munyamakuru mbabarira full stop wakombe amafaranga menshi cyane mbabara udatuma ngukubita mbabara udatuma ngukubita ubusa nibyo mikoro byawe nabimene ngaho umwe ngaho gira ikintu ngaho gira ikintu wibwirira si ya rero Uchasia bye. Uzakine gatarina fresh. Na nubwo uzongera kuyimbona. Numbona sha uzandras ano ndi kwa Vidi. Kwa Vidi Frank mu butumwa bugufi inyura kuri Paparazzi TV. Rwanda Paparazzi TV. Rwanda Paparazzi TV. Tuka vraiment mundeke mu muburenganzira bwanje muri byo nchaka. Ujya kuzana abanyamakuru bakankoresha interview hariya ngo ni ba chat ni bari ba chat
uzagenda uzane nabandi so ngewe asiya wowe naguzongera kumbona uzakora kazi kawe naye nzajya kwigira full stop last owning last owning bibubwa mbere n'ubwa nyuma tokura ariko se yaka ubona nokugiye yaka sankugaruka ubona ubona kubwira nabi asiya kandi muri inshuti mwarabaye inshuti igihe kinini nta kibazo kirimo nose divorce niba utanduka mura divorce eh yaka niba umuntu mutari kumvikana turenzere kugira gukorera hande niba umuntu muri kumvikana sava nkuko ndi kumvikana na Vid Frank sava nonowe ugashaka kunwepa kwepa unzanaho ubwenge bwinshi nanjye nkureka konza ubwenge njye ntabwo ndi igicucu kunwara mu modoka kayigenda kandi na boss wawe Frank ayifite uki umuntu cyareutse n'imodoka ok yaka warwaye ariko please ntabwo ari korona ntabwo ndwaye korona niba asi afite imodoka vidina warift nubwo wenda iya vidishaje ariko nayo ni imodoka nayo iragenda ariko si ubundi yakambwiza ukuri ugarutse yaka ugarutse uvuye muri Gatarina wabwiye ngo iki Frank wahise umubwira ngo icyo ako kanyo kigaruka vidya nyakiye neza arye nakugize ejo mu gitondo asana namuhamagara nabwiye Janvier Masisi namubwira ati mpamagara Vid Frank ko kwa Gatarina byananiye ambabara ngaruje Vid kora ko agira umutima mwiza Vid Frank ngo yizire mwana wanjye ubundi kwa Vid Frank so na uzongera kumbona muri Gatarina ubundi Vidi reka twigendere. So nyene za komise. Thank you. Vidi aragarutse umusore wawe nyine ndumva yagarutse nta kibazo. Ariko se wowe nta mpungenge ugira iyo ubonye agiye gukina mu zindi sinema cyangwa se akavuga management nabi urumva aragiye tuvuge avuye kwa CIA isaza kukureba ugasanga nkuba ari kuvuga ko bamwambuye anababwira nabi ubumva nta mpungenge ufite wowe. Yewe rega hari ikintu ngomba kubanza kumenya. Nge ntabwo nubakiye ku muntu. Habwo ibyo nkora bifite umuntu byubakiyeho filime ni giyo yandika ni giyo directinga ni giyo castinga n'ukuvuga ngo mbuze n'umukinnyi umwe niyo nta mbega nta mukinnyi kamara muri mu butumwa bugufi n'ukuvuga ngo icyambere ngomba kugira mfite confidence ni nayo mpamvu byavuzwe byose uyu nguyu ibyo bamujyanaga bamusubiza hariya ntibyigeze bimpungabanya nge nari ntegereje uyu munsi ku cyumweru ko agomba kuza gukina kandi yaje ni cyumweru gitaha nzamubona dufitanye amasezerano rega arabizi ibyo yakora byose abazi kagomba kuza gukina ku cyumweru kandi noneho ikindi cyiza yakakunda liberté totale akunda free kuba freedom agakora ibyo ashatse nge rero simuhambiriye agomba gukora ibyo ashatse tukahura ku cyumweru yagira ikibazo cy'amafaranga akambwira mfite ikibazo cy'ano mafaranga mfite inyota nkamwoherereza iwabo igicumbi akishima dimanche nkamubonye ya telefone wanguriye narayigurishije narenkwereye pese urangurira kandi ka bitandatu cyokora umubajije neza rwose ndakunda kuvugisha ukuri uyu mugabo rero waguze telefone wagura ama telefone agashiraho bazikora kuko agira ikibazo vidi amaze kungura telefone ishashe zimwe zigurisha izindi bazinyima mana nose yaka urabona Vid Frank azakomeza kubyihanganira ibintu byo guhura utama telefone ok Vid Frank kubera ko ari grafe azanyihanganira kubera ko ni mukuru wanjye mana tuzakomeza dukorane iyo operasiyo turimo y'amafilime n'ibigambogambo nge nzamwubanga grafe so nayo ibintu byo kunyuza gauche à droite jamais de tout Vidi reka twikomereze yaka urabona n'umuntu w'umustar abanyarwanda benshi baramukunda muri iki gihe ndetse no kuva kera kiza muri game ariko wowe ubu ni wo ufitanye nawe contract ubona
kumumanaginga bitakugora cyane cyane kusanga njyewe kenshi iyo maze kuza kukureba nsanga yaka rwose abayibereye kugatama uretse ko nubundi ntacyo byangiza wenda muri sinema wowe ubona kumumanaginga management nta kintu bizagutwara uje kankubwira ikintu kimwe yikundira byere ariko ndahamya n'umunsi niyo uje tugakorana ikiganiro nawe nta munsi urabona yansuzugura umva njyewe na guciye muri yuvuze nkuvuga ngo njyewe nubwo natamira icupa nase nkarekenya ariko ngomba kuba umunsi wa video kucyumuntu nkaze nkamukinira gahunda ze narangize nyitahira ari kibazo nta kibazo rwose nyikomeza nakubwiraga njyewe uyu ujye unabibona burukuje nta munsi utansangana nawe tuba turi kumwe nawe kandi ntansuzugura niba atansuzugura nanjye ngomba kumwubaha ko atansuzugura ibyo yakora byose hirya yiwanjye nta kibazo abo yabikoranye nabo birabareba njye mfa kuba nzi kwa nkorera akazi dirukarangira nicyo nubahira yakaraza tugakorana akankore agakina akagenda nk'abandi bakinnyi bose yaka reka twigendere yaka ariko Frank utwo to dread ni watumushyizeho cyangwa ni umustari ntabwo niyo yajya muri sarakicara ahantu bazi mufungira dread ntabwo ari ibi yaka byagenze gute kujya zigeho nzazi ko nzazishiraho ayo ni ndakuzaguriya telefone zaya gusukisha mu kanshiraho ture asiye ari ambeshye ngo azanshirishaho dread ariko tunudusatsi muri umunawe yansutse witwa Latifa yatunsutse neza numva ndafurahi ariko asiya n'umwe sukuru umwana asiya n'umwe sukuru arabeshya none yashinze kampani ya asiya safari izagikora ibiki noneho uyoboye mukerarugendo tukavurima ababa ngo umuntu wese uzajya winjira ngo ajye amunyuraho ngo bamujyane mu birunga bamutembereze reka tugende yaka noneho ubutumwa bugufi bumeze gute kuri ubu ngubu filime yanyu imeze gute ubu tukavurima nina fresana kubona nageze mu butumwa bugufi vidi Frank akanyakira neza mina sepera danje nizere harimo n'abakobwa beza bafite amata n'amagwede ndi mu butumwa bugufi meze neza iraryoshye bresi uzayibona kuri YouTube YouTube. Frank twigendere. Ubutumwa bugufi kugeza ubigeze hehe urabone byifashe gute? Mwaradufashije cyane ku bintu bya advertising. Ndabashimira cyane 3D TV Rwanda ndabashimira kuba buri itangazamakuru rijya dufasha ibintu byinshi. So aho tugeze ntitwageje kuba itangazamakuru. Ariko ubutumwa bugufi riri kuzamuka ku rwego rushimishije. Ntabwo navuga kuko twatangiye ubuka ariko kari kwikimeze so ndumva ari ibyo icyambere n'ugushimira itangazamakuru kuko utari ufite nta bintu byinshi wakora vidi reka ngushimire cyane ndizera ko wenda discipline ya yaka ugiye kugerageza kuyimprovinga nibura yaka buriya agiye wenda mushobora cyane kabisa mushobora ubona ko nibyo aba yikora byose arabikora ariko akagira yaka ntabwo akunda umuntu umushyiraho igitsure akunda umuntu umutwara buhoro akaba ashobora kuba yakumvikana nawe nta mushireho igitsuri cyane video yarakandi kanu rashikaga kukubaza gato yadusoza umuntu bita Asia n'ubundi uhora agaruka dore kari we muntu wa kabiri warufashe uyu mugabo ngo ni akari wo musinyishije ubu kugeza ubu ngubu utekereza iki kuba Asia rimwe yongera akaba bari kumwe bagiye kongera gukorana andi masezerano undi munsi ukumva ngo yagarutse video wobona nta kintu bizangiza kuri project zawe nta na kimwe kuko filime ya gatari ifite uko yanditswe n'ubutumwa ifite ukuntu bwanditswe yenda icyo warumbajije cya Asia Asia ashobora kuba akenera yaka muri period runaka mu gihe runaka none iyo amukeneye nibwo amukenera nyina akamukoresha ariko hakabaho yenda igihe yaba atamukeneye niho usanga bashwaniye rero nge nta kintu bimpinduraho na gatoya mande icyangombwa ni ukureba ibyo tugomba gukora video uyu munsi aragiye kwa Asia agiyeyo arakoze wenda bimwe bya yakura bizi discipline ye ayibere kugatama niki araraye ku cyumweru ntumubonye icyo gihe kuri set nahaje muri nze mukina muranatashye natangiye nkubwira ko nta munsi n'umwe arasiba kuza gukora kandi nta nubwo yasiba kuko mfitanye n'amasezerano rero gye wizo confidence ngira
itangazamakuru byaranditse biravuga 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 ntabwo nta munsi numwe ndagerageza gukina kuva twasinyana amasezerano ngo mubure nta rubanza namucira pe kuko ndamubona uko mukeneye kabisa yakawurigaruye konigaruye konigaruye hano kwa vid nuko ndumusazi mwebwe munyita umusazi kandi mbarusha ubwenge zikingereza n'igifaransa do you speak english yes okay do you try to talk about Rwanda in english yaka yaka reka nkwibarize ubu yaka ubu giye gutangira kujya nyine uba uzajya utaha igicumbi cyangwa ugiye kuguma I Kigali muri iki no wowe nagushinzwe kumenya una kora ibyo ubaza ubibaze nurangiza utahe kabisa ushinzweho nawo yaka kora kae cyane so ndakubwe wa munyamakuru nimba ushaka kuba kuri isi itware neza discipline kabisa nushushanye ibigambo byanyu nzakumena amajigwa mutelingi yakangaho gira ikintu ubwirira siya okay mabuja mutoni asiya waranyambuye ariko warakoze imana izagumisha kangu sengere mu zina rya Yesu Kristo mana mana we uzafashe mutoni asiya Yesu we mafranga ya nyambuye muri filime Gatarina Yesu Kristo mana we